Emerisede efeleni anfete ni kintu twatangiye twatangiye Emerisede dabo muri 2016 mu kwezi kwa 11 twari rero organisation cyangwa amashyaka abiri ariyo yari CNRD ubwiyunge na PDR ihumure icyo gihe CNRD yari yobowe na Wilson Irategeka ni gihe rero wari uyoboye PDR ihumure nyuma y'imishyikirano miremire twaje kumvikana yuko tujye gukora platform iyo platform ikaba ihuzwa cyane cyane n'ibintu bitanu twari twasezeranye gukorana ibyo bintu bitanu icya mbere ni kiriya bari abahungu bakora ndavuga abo biriya bo ku isambu noneho icya kabiri kikaba ikintu cya diplomasi icya gatatu rero cyari mobilisation icya kane cyari communication icya gatanu cyari finance nibyo bintu bitanu cyane cyane twari twemeranijwe yuko twarakoranye rero noneho mu mpera z'umwaka wa 2017 nibwo abavandimwe bo muri RRM nabo badusanze baravuga bati twagira ngo natwe twifatanye namo noneho platforme yanyu yari irimo amashyaka abiri dukorane turi batatu ubwo rero twaraganiriye tugirana ibiganiro bitaziguye kwemeranwa yuko tugiye gukorana hari mu kwezi kwa gatatu kwa 2018 tumaze rero kwemeranwa yuko tugiye gukorana twaratangiye ndetse biranashyuha ubwo tumaze kuba organisation eshatu nibwo twavuze tuti aba bahungu bacu aba basirikare ba MRCD tuzabita abandi ubwo mu nama ya batatu aribo nkuko nabivuze CNR dubwiyunge PDR ihumure na RRM twumvikanye yuko tugiye kubita FLN kuva mu kwezi kwa gatanu rero kwa 2018 nibwo ijambo FLN ryabayeho nibwo bari abahungu biswe FLN tumaze rero kubaha izina nibwo ndetse na impamvu twabaha iryo zina cyane cyane nuko na RRM yari igiye kuzanamwo abayo noneho kugira ngo noneho tube turi abantu b'amashyaka yose kandi n'icyo ngicyo cyo kubazana cyarakuzwe noneho rero ubwo dutangira kuba FLN abahungu bacu batangira kuba FLN kuva icyo gihe mu kwezi kwa gatanu kwa 2018 ari uko RRM ijemo nizo mpamvu rero twavuze MRCD FLN ntabwo ari PDR FLN ntabwo ari RRM FLN ni MRCD FLN kuko twumvikanye ko des FLN n'ubundi atari za organisation imwe ahubwo ari za organisation enye eshatu d'abord hakugeza umunsi twakiriye RDI Rwanda rwiza ku itariki ya 18 ukwezi kwa gatandatu muri 2019 nabo rero bazara abavambure ba parentier ba MRCD abo bantu turakorana kugeza n'uyu munsi turacyakorana ubwo rero niyo bandumva nze yaransabye nyakubahwa perezida w'inama yaransabye yuko mpresiza sobanura mu magambo asa nasobanutse ibya FLN rero nuko twayikoze n'icyo gihe twayikoreye tunayiha misiyo yayo. Urakoze.